Yamani, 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 yo yo yo, ndabasuhuza cyane mwe mukurikirana Bikari Comedy aka Kavamanga. Navuye kure, ubu ngubu turi kuri Muravumba Comedy. Hayi, yamani, yamani, ubu ngubu nakiriye karibu, karibu kuri Muravumba Comedy. Nubwo mbahaye karibu iwanyu, ariko ntari nabahereza karibu. Mumeze gute? Turaho, turashima Imana. Murashima Imana. Ndabona Muravumba Comedy yazanye n'undi musore ahangaha. Ni uwo musore wawe bamwitane? Banyita Cyuzu Mix Nzabi. Yamani, yamani, ngo nguyu yamwita Cyose Mix Nsabi. Ubu ngubu urumva hagiye gusha, hajemo na Nsabi wundi we twari tumenyereye. Urumva hazi copying ya Nsabi. Ubu ngubu urumva hagiye gusha. Ubu ngubu kuri Muravumba Comedy nawe urimo. Naco nico. Icyo nacyo nico. Naco nico. Amaye ngo amazina ko ari menshi, ko numva amazina abaye menshi. Yamani, yamani, ubwo ubu ngubu rero kaduhereze nyir'ubwite ikaze. Muravumba. Yamani, yamani. Yikwaye. Abakunzi ba Muravumba Comedy mwese ndabashuhuje, mbashima kuba mukurikirana channel yacu yitwa Muravumba Comedy, kandi mbakangurira mukinjira kuri Muravumba Comedy kujya mukanda kuri subscribe. Babwira bakande mugakora subscribe. Like, share, comment, ibyo dushyizeho byose bikajya bibageraho gatanu kuri gatanu. Bya fresh rwose. Muravumba Comedy, uyu mwaka wa 2024 muradutegurira iki ngo abafana banyu cyangwa se abari inyuma ya kamera tutazi aho bari, muradutegurira iki? Eh? Muri uyu mwaka wa 2024, bikari nk'uko mbajije, muri uyu mwaka wa 2024 icyo dutegurira abafana bacu birashyushye. Birashyushye. Ubu mu gikoni turimo gutekateka cyangwa se gutegura, ariko mu minsi mikeya. Iwacu bajyaga bavuga ngo byatogose. Byatego. Ese Nsabi, Cyuzi Mix Nsabi, ngo iyo ubonye nga Nsabi mugenzi, Nsabi muraziranye? Nyine ni ukuja kuvuga ngo buriya buntu. Nyine Nsabi muraziranye? Mana yanje, buriya ni bwene bwacu. Ni rwene rwa ahangaha ngo twabonye Cyuzi Mix Nsabi. Ni ubu nkaho ngubu urumva hagiye gushya. None nawe ugiye kudutamo imizigo? Ewana, nanjye njaga mbanza naje. Ikibazo ni uko utambaye nka Nsabi. Erega gutya, uretse mubwire, Nsabi yari inyuma ya kamera nga gutya. Ubu Nsabi tumumenyereye kuza kuri kamera yambaye ukuntu nyine nawe ujya ubibona uko aba yambaye. Ese nawe niko ujya ubibona? Ah, ni ukuvuga ngo umutipe ngo twari turi kumwe, mugenzi wanjye, yajyaga duhura, araza arambwira ati: "Nsabe, turajana ahantu." Njyaga nawe uza nambaye nk'ukuntu dusanzwe Mwahuriye mu twambara. nzira nyine ubwo. Nawe wambara nka Nsabi? None ahita avuga ngo wakuze ibintu byo kwambara. Ay, noneho harahiye. Nawe use wambara nka Nsabi. Muravumba, uyu mutipe asamukoye he? Uyu mutipe nabaye ndimo gutambika muri karitsiye, tuba turakubitana, ariko noneho akaba ari umuntu ukunda gukina amafilime cyane. Uyu nguyu ni nabwo yakava mu cyaro, yambaye inka. Byari iwabo i Musanze, ariko noneho akaba afite inyota yo gukina filime. Ubwo ngubwo yari yaransabye kugira ngo nzamuzane akine filime nawe atwike ku mbuga nkoranyambaga. Atwike nka Nsabi. Noneho yinjiye. Nacyo ni Icyo nacyo nicyo, nawe muri wanyu mwana. Nanjye Bo, ese nshaka nshatse mubaze mwana, sibyo? Iyo ngaho iyo ubona nk'umuntu akina filime, urugero ngo Muravumba muraziranye, sibyo? Iyo ubona nk'umuntu akina filime, muri wowe utaragera imbere ya kamera, ukaba wiyitirira nka Nsabi, ukaba uvuga nka Nsabi, ubwo wumva kuri wowe weho iyo ubonye ngaba bakina filime, ubwo uba wumva unyotewe gute? Mbwira ukuntu uba wumva unyotewe. Kajyaga nibukara nyine ukuntu bijyaga bimeze. Njyewe najyaga mbona abantu bari kuri televiziyo nyine, ujyaga mbareba, ngiye kubona mbona gwene kwacu ariyo. Nsabi. Noneho nanjye njyaga mpura na Mwaravumba, aravuga ngo nanjye ngo yanyegitinga. N'ubu sindemera ko najyaga ngerayo nyine. Oya, inyuma yakweditinga. Ah, uyu muntu none arajadutwika. Buriya Byada. bijyaga biri gufata amaviji nyine. Ubu ngubu ni ukuvuga ngo iyo ubonye ngo abantu bari gukina filime nyine, nawe wumva uri relax, icyo kintu kuba wagikora nyine, ukumva nawe ushaka inyota, ufite inyota yo kujya imbere ya kamera. Mana yanjye, ninjyaga mba nagerayo ngakwibamo, ariko sibundi ndakwibamo ko mba nagiye ndi umusore. Cyangwa umeze nkaho undi wavuze ngo yabonye televiziyo, ngo flat muri televiziyo y'iwabo, nibwo yabonye ngo televiziyo. Ubwo Muravumba. Yes. None se urabona ibintu birimo kugenda fresh? Noneho rero uyu mwaka wa 2024 tugiye kubatwikira abahagizi bacu. Ndizera yuko abazajya bareba zino filime zacu cyangwa kino kiganiro cyacu batetse ibiryo, mbagiriye inama, bajya babanza bagategura, bagatunganya, bakajya ku meza, bava Fresh. ku meza, ubundi bagakurikirana ibiganiro byacu batuje, bicaye hamwe. Nawe ubundi nawe ubundi bitari ibyo, azabikurikirana atetse, azasanga byashiririye, ntabwo azabona icyo agabura. Noneho ni ukuvuga ngo ubu ninjya mu rugo ndajyaga nsanga bari kundeba. Ubwo ubu ngubu nyine none se uretse ngubaze, ubwo nugera mu rugo mama wawe uramubwira ngo uvuye he? Najyaga mu byango, nabonaga ndi kwireba mu nuza muri kamera, nkajyaga mbona ni byiza cyane. Ukajya urabona ibintu nyine biri kurelaxinga, biri kugenda ukuntu. None se wageze i Kigali ryari, Imana? Ni ukuvuga ngo njyaga maze nk'amezi nka 3 inaha ngaha. Njyaga ngenda, imodoka ndayizana, ikajyaga mbona irankurikiranye. Urabona ntabwo waje nawe uri kuvuga ngo urumva nyine hari abajama bagiye bava iyo ngiyo, sibyo? Ukumva aravuze ngo mwana, ngo uzi ngo ko nabonye inzu z'iwacu zirimo zigenda. Najyaga mbona ngenda nganga nkabona nicaye mbiga nyine. None se ase ushatse kuvuga ko biriya bimodoka ari za Ritco iwanyu zitajya zigerayo, mwana? Biriya nanjye najyaga mbireba ndi mu Ariko birayi nyine ntabwo impande urabyicaramo nyine. y'umuhanda. Kajyaga nikorera ibirayi nkabijya, none niyiziye njye nabyiyumviye. None wabyiyumviye ubu ngubu muravuga. Yego se mwa. Icyo ngicyo. Wavuye Musanze, i Musanze tuzi yuko bahinga ibirayi cyane. Yaje kuyashakira muri cano, nawe yaje kuyashakira muri cano. Abasaba baje gukorera nk'ibiro bingahe bazaniye abantu b'i Kigali? Njye najyaga nza, barangije njye kubona mbona ngo barajyaga babihata, barajyaga banyicira ibirayi. Mana yanjye, ndavuga nti reka reka, ntabwo wanyicira ibirayi nubwo dupfa guteka dushiramo nyine. None se Kigali birahiye. Ubwo karetse rwose, ubwo ntiwarayumya cyane igihe wageze i Kigali bwa mbere, bitewe n'uko nyine turamenyereye ikiwanyu mu cyaro, wumva babe bafata nk'ibirayi bidahase ngo babite hajya ni magana. Ni magana. Nyine urazi ngo umunsi wageze i Kigali bakaguhereza ibyo kurya, ntiwarayumya ngo gace, ntiwarayisohora abantu b'abandi ngo mumuherekeze? Ahubwo njyewe najyaga mbona banzaniye ibintu bimeze nk'ibisokozo ngo ni ibiyiko. Uvuga si ibi bintu uko najyaga mba mbizi. Wajyaga baririsha, njyewe ndavuga ni wakegera igikuta nkazimya itara nkarisha intoki. Bajyaga bavuga ati ibi bintu ni ko i Kigali bimeze, ngo barazana na za mayinigezi. Niki? Ngo za manigezi. Murabumva ubwo iyo ubona uyu musore umva kwita mayonnaise ngo ni mayonnaise, urumva? None se ubwo weho ukimubona, ukibona uyu musore, wamubonye mu iyihe mbaraga? Ahubwo njyewe nari ngiye gusobanuza magnese icyo arimo gushaka. Oya, njyewe rega burya hari ukuntu umuntu avuga ikintu bitewe n'uko akivuga, urumva? Ubwo se ko yavuze ngo bamuzananga ibisokozo, ngo igisokozo ngo ni ikiyiko, ubwo ndabasaba wumva ko ari kanye. Ifurusheti niyo yita. Igisokozo. Nacyo nicyo niko numvise bajyaga bakingiye. Mana yanjye. Urumva nyine ibi bintu hari ikintu umuntu avuga bitewe n'ururimi rw'iwabo, ukumva icyo kintu uri kukizamo fresh, urumva? Ariko atari kivuga nk'uko mukivuga. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ukuntu bimeze, wowe ukibona uyu musore wamubonye iyihe mpano? Njyewe umusore nkimubona, tukivugana amagambo abiri gusa, narasetse nenda kugwa no hasi ku isima. Oya, nanjye ahubwo nasetse nanashwaye. Ahubwo namanje najyaga ndaceceka, najyaga navuga nkagira ngo ndi ikiragi, bamubize njyewe kumvuga abantu bagaseka. Ukumva. Ntabwo twe turi Abanyarwanda, nkajyaga ngira ngo ahubwo nkajya numva ngo bari kumva ukuntu njyaga mvuga. Mana yanjye, nanjye nkajyaga nceceka. Nawe ukaja uraceceka. Abakurikirana murakumva comedy, ibishasha byaje, ibishasha byaje. Mukore subscribe ubundi murebe agashya, urumva? Mukore agashya, subscribe, comment, na notification, mukore. Muravumba. Yes. Nyine ndabizi abantu baragukunda cyane kandi baragukurikirana byandanje bya fresh, urumva? Wowe iyo ubonye, urumva, uzana abana nga bano muri filime zawe, ndakeka ubwo ugiye kudukubita season. Nababwiye Cyangwa ni comedy bisanzwe? Nababwiye ngo nimwitegure, mu gikoni barimo barateka, ariko mu minsi mikeya, nta n'icyumweru kigiye gushira bitaragera. Abari inyuma ya kamera abari inyuma ya kamera bose twese turi abafana. Bagiye guteka, abo nanjye bazaneka, sinabivamo. Wabiva oya. Yabivamo. Ubwo bose wari busobanure ukuntu bajya Njyewe bateka. Navuze ngo ikibazo kiriho, abantu biriya twese turi Abanyarwanda kandi tuvuga Ikinyarwanda, ariko ntabwo dusobanukirwa kimwe Ikinyarwanda bitewe n'intara umuntu aba yaravukiyemo cyangwa yakuriyemo. Njyewe navuze ndimo gutekateka, noneho we yumva We yuko yakubwiye ngo tugiye kumuteka. We arimo gutegura nyine. Gutegura. Gutegura. Ukuntu tujajaga tubikina. Ukuntu mugiye kuja murabikina, mushaka murabikina, harahiye noneho. Hahiye, muri uyu mwaka hahiye. Ariko nubwo bimeze gutyo, abafana bacu yewe bazakuraho imiti yo kubakanda imbavu. Birashekeje, biteye amatsiko. None se muravumba, ndabizi iriya filime mwashyiragaho yitwa Bamukira. Iriya filime duheruka gushyiraho yitwa Inzira y'Amahoro. Inzira y'Amahoro. Ariko n'abantu bagiye bayikunda bo gake, nuko mwagiye muyishyiraho gake gake, ariko abantu nabonaga basa n'abari kuyikunda. Niyo mugiye gukomeza cyangwa n'indi season cyangwa ni comedy? Turashaka kumenya, ni iriya filime abafana babo bagumye bitegura cyangwa n'indi season nshasha mwateguye cyangwa comedy? Turashaka mudusobanurire aho ngaho. Ni ukuvuga iriya filime Inzira y'Amahwa, nk'uko twayitangiye, ubu ngubu tumaze kugera kuri episode ya 14. Amahinga ko muri kwirukanka sawa, ubu mwansize ntabwo azi iyo byerekeye. Ariko noneho plan iriho, ndashaka kuyikomeza ikagera kuri season. Uyu ubwo iriya ni season nyine, niba igeze kuri episode ya 14, ubwo ni season. Ujya gushyiraho ibintu bigerekeranye. Ibintu bigerekeranye. Uyu musore wanjye rero none sinzi n'ibyo ari kuvuga ngo ni ibintu bigerekeranyije, ibintu bigerekeranyije bya nyuma. Najyaga mbyumva, nacyo nicyo. Nacyo nicyo. Ndashaka ngenda mbimenyera. Aha muravumba, ni ukuvuga ngo nyine ukuntu bimeze, urumva muri iyi sinema nyarwanda cyangwa se munsi ababibona, abakina, namwe mubikina, natwe turabikina, ariko nyine wenda hari buri twese tureba ibintu bitandukanye. Ese iyo witegereje iyi vision turimo ya filime nyarwanda cyangwa se iyo bakwita nka sinema nyarwanda, urumva wowe muri wowe wumva ushaka kugera ku kihe gipimo cyangwa se ku kihe kigero? Ni ukuvuga filime nyarwanda, cyane cyane nk'iyo ngiyo turimo gukina yitwa Inzira y'Amahwa, irimo ibintu byinshi byigisha Abanyarwanda, bibe abantu bakuru, bibe urubyiruko cyangwa se n'abasaza. Hakubiyemo ubutumwa cyangwa n'ubuzima tugenda tunyuramo bifasha abantu uko babaho muri ubu buzima tugenda tunyuramo bwa buri munsi ku munsi, n'uko bashobora kwihangana mu gihe bageze mu bibazo bimwe runaka. Iyo filime abazayikurikirana igiye irimo ibyigisho byinshi n'uko bashobora kwitwara muri ubu buzima. Ntabwo byo nabivugaho byinshi. Icya mbere ni ukwinjira muri channel, wandika Muravumba Comedy, ugakanda subscribe, like, share, comment n'ibindi. Ubwo ibindi byose iyo wakoze ibyo ngibyo uba winjiye mu muryango Ariko cyangwa maso wageze mu tukiri aho, iryo zina ni iryawe rya comedy cyangwa ni irya YouTube channel? Ni ukuvuga YouTube channel yitwa Muganga TV. Muganga TV. Muravumba Comedy ni izina ryanjye. Ni izina ry'ibihangano byawe. Ry'ibihangano. Okay, abakurikira Muravumba Comedy, urumva yuko channel yanyu yitwa Muganga TV. Urumva usakingamo Muganga TV, iyo hajemo abantu benshi, kwa kundi hari igihe dusakinga nyine ugasanga hariho abaganga benshi cyane, wandikamo Muravumba Comedy, ubundi ibintu ugakomezanya n'uburyo cyangwa se ugakomeza wirebera agashe kagenda kuzaho. Kujaga nyereka ukuntu babyandika. Nawe ntabwo uzi kubyandika. Uretse gusa ibintu biracyagoranye. Kujaga nyereka ukuntu babyandika. None se nzabi ugira telefone? Mwese muga tukira uyu nguyu bakubwiye, yivuze bamwitanye. Ndashaka gusa wari ukuvuga. Numvisha avuga yitwa Mix Nzabi. Mix nza. Nacyo nicyo nanjye iyo kunanira kumvuga nari ndamenya ko nacyo atari cyo. Nacyo ntabwo ari cyo. Ngo wamwise Choose Mix Nzabi. Yamani, yamani, wageze i Kigali rero, uraje i Kigali uje gushaka amafaranga yo muri YouTube. None se ubwo ntuyabura? Nawe mama wawe azaza ngo byandi by'Abanyamusanze tubamenyereye, ngo arashaka channel yawe. Ubu uritegura, Abanyamusanze niko bameze, iyo bamaze kugafata baravuga ati ba nyina baraza ati ngo ndashaka channel yanjye. Ninjyaga mbona butari kunyita, ariko nikuzanira n'umukobwa nk'uwo mu cyaro yashaka kuza. My.